Kiti yaramye Joweli ni ingaragu yari mu kigero cy'imyaka 36 wari utuye mu mudugudu wa Kagako mu kagari ka Kagomasi mu murenge wa Gashora byo mu karere ka Bugesera mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu yasanzwe mu nzu y'abagamwa yapfuye ni urupfu rwabereye benshi amayobera kuko ngo ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri yasangiye urwagwa na bagenzi be bakoraga akazi kamwe ko gupakira umucanga mu mamodoka ngo atahagana saa 2 n'igice z'umugoroba ari mutaraga mugenzi we banasangiye akajya kumureba mu gitondo ngo bajye mu kazi n'ubundi mugiye yamuhamagaye inshuro nyinshi ntiyitaba ngo afata umwanzuro wo gusunika urugi nibwo yasanze umurambo wa mugenzi we yapfuye aho yari aryamye urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mukasa tugenda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwitaba aho ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda nibwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi ubwo rero ntakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye na se na nyina ariko afite icyumba cyiwe nyina araramo uretse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo mbita mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se muntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo ubu ajye gukora mu kazi arakomanga ubona nta gukinguye byose bikavuga bya leta ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joweli inama umuryango ntibari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe twumva nta kintu twarukontororaho kuko umuntu wese agomba kuzahura na rwo kubyihanganisha kuko kubura umuntu kiba ari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mukasa ati genda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwitaba aho ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda nibwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi ubwo rero ntakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye na se na nyina ariko afite icyumba cyiwe nyina araramo uretse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo mbita mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se muntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo ubu ajye gukora mu kazi arakomanga ubona nta gukinguye byose bikavuga bya leta ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joweli inama umuryango ntibari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe twumva nta kintu twarukontororaho kuko umuntu wese agomba kuzahura na rwo kubyihanganisha kuko kubura umuntu kiba ari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mukasa ati genda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwitaba aho ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda nibwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi
ubwo rero ndakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye nanase na nyina ariko afite icyumba kiwe nyina araramo urutse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo mfite mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se umuntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo ubu ajye gukora mu kazi arakomanga ubu nta gukinguye byose bikavuga ibya leta ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joel inama umuryango ntibari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe twumva nta kintu twarukontroleraho kuko umuntu wese agomba kuzahura narwo kubyihanganisha kuko kubura umuntu kibari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze Inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mu kasa tugenda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwita ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda ni bwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi ubwo rero ndakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye nanase na nyina ariko afite icyumba kiwe nyina araramo urutse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo mfite mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se umuntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo ubu ajye gukora mu kazi arakomanga ubu nta gukinguye byose bikavuga ibya leta ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joel inama umuryango ntibari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe twumva nta kintu twarukontroleraho kuko umuntu wese agomba kuzahura narwo kubyihanganisha kuko kubura umuntu kibari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mu kasa ati genda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwita ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda ni bwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi ubwo rero ndakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye nanase na nyina ariko afite icyumba kiwe nyina araramo urutse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo mfite mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se umuntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo ubu ajye gukora mu kazi arakomanga ubu nta gukinguye byose bikavuga ibya leta ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joel inama umuryango ntibari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe
twumva nta kintu twari kontroleraho kuko umuntu wese agomba kuzahura narwo kubyanganisha kuko kubura umuntu kiba ari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze Inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mu kasa tugenda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwita aho ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda ni bwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi ubwo rero ndakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye na se na nyina ariko afite icyumba cyiwe nyina araramo ndetse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo ndetse mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se umuntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo bajye gukora mu kazi arakomanga ngo nta gukinguye byose bikavuga bya leta Ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joel. Inama umuryango niba ari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe twumva nta kintu twari kontroleraho kuko umuntu wese agomba kuzahura narwo. Kubyanganisha kuko kubura umuntu kiba ari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze Inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi urwagwa rusange rw'ibitoro ngiye kumureba tugiye mu kazi mu Kinombe anombwira mu kasa tugenda umurebe aze tujye mu kazi tujye gupakira imodoka igashora hanyuma aramuhamagara yanga kwita aho ndavuga ati reka nze ngende mwirebere wenda ni bwa bundi bwo kugira ubute bwiwe nishakira undi ubwo rero ndakingura ndebye mbona umuntu yapfuye arakonje cyane rwose kuko yari yiyambuye ashyira imyenda ku ruhande nsanga yagagaye na se na nyina ariko afite icyumba cyiwe nyina araramo ndetse urupfu rwe twarumenye mu gitondo bagiye kumera ngo tujye mu kazi uyu muhungu ajya kumureba uwo mugabo ndetse mu neza agiye asanga araryamye byarangiye kubikeka none se umuntu wari muzima akazinduka yapfuye urumva wavuga ngo bajye gukora mu kazi arakomanga ngo nta gukinguye byose bikavuga bya leta Ni urupfu rwabereye benshi isomo baniyemeje kujya bajya kwipimisha badategereje kurwara byo banagiriwemo inama n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gashora bwanemeje iby'urupfu rw'uyu Joel. Inama umuryango niba ari impungenge bafite ku rupfu rwe ko batugana tukabafasha ariko niba ari urupfu rusanzwe twumva nta kintu twari kontroleraho kuko umuntu wese agomba kuzahura narwo. Kubyanganisha kuko kubura umuntu kiba ari igihombo mu muryango ariko tukihanganisha cyane cyane umuryango wagize ibyago ariko tugatanga n'ubutumwa abantu bakwiye kugana inzego zabigenewe cyangwa zibishinzwe mu bijyanye no kubungabunga ubuzima n'amagara y'abaturage bakajya bipimisha bakisuzumisha bakamenya uko bahagaze Inzobere mu by'ubuzima zitanga inama yo kujya bajya kwipimisha ibi bizwi nka medical check-up nibura rimwe mu gihembwe cyane cyane ngo izi ndwara zitandura hirindwa ingaruka zirimo n'impfu na cyane ko ngo izi ndwara zitandura ziganje ku bwinshi ari nako zitwara ubuzima bwa benshi Alphonse Niyomugabo Yongwe TV mu karere ka Bugesera mu murenge wa Gashora